Reka nongere mbaha ikaze rero, ikaze ku ijambo ry'umwimerere. Karibu mbahaye ikaze ku ijambo ry'umwimerere. Jerome Muhirwa. Shalom Bashem Adonai Elohim Elohei Avraham Yitzhak Yaakov Yeshua HaMashiach. Maze אנחנו הולכים ללכות היום. Ese niki tugiye kureba uyu munsi? Tugiye kureba impamvu Kristo yapfuye ku myaka 33, amaze imyaka 3 gusa yigisha. Kuki atabaye igihe kirekire yahise yihuta akadusiga? Tugiye kureba uko byari bimeze, kuko icyo gihe bitangaza byarakorekaga. Yaratangiye kwigisha abantu, maze kumenya ari benshi cyane bamukurikira, akiza abantu, akora ibitangaza, aho muri impumyi, yigisha ameze neza. Kuki yahise yihuta ntatinde ngo amare imyaka 60, 70 cyangwa se 100? Byatewe n'iki? Yaremeye aratukwa, arakubitwa, acirwa mu maso, agira naho kumanikwa, azira ibyaha byacu. Noneho aremera, aragenda, kandi yari afite imbaraga z'Imana muntu yari gukoresha, cyangwa se akazana n'abamarayika akivuna ababisha, ariko ntibikoze. Byatewe n'iki? Reka tuze turebe iyo mpamvu yatumye agenda kare nk'uko byari byarahanuwe. Ariko abantu batajya biganiro, abantu baganira gusa ku mpamvu yapfuye, ariko ntibavuga impamvu igihe cyihuse, kuki atatinze. Ibaze nawe rero, yaza kumara imyaka 50, 60, 80, uko isi yari guhinduka. Nimba mu myaka 3 gusa yarigishije ibyo twibukana amagingana n'uyu munsi, yadukoreye ibikomeye, turacungurwa mu myaka 3 gusa. Ibaze none yaza gutinda. Niyo mpamvu abantu benshi bibaza kuki yagiye kare, kuki atakoresha imbaraga ze kugira ngo agumeho, noneho atsinde Sekibi, noneho dutindane nawe tubone koko iby'ijuru tubimenye. Niyo rero mpamvu tugiye kwinjiramo, turebe impamvu yabiteye n'uko Imana yari yabigennye, noneho tubisobanukirwe, turebe n'uko tugomba kumwitegura, kuko uko yapfuye, uko yagiye, nibyo bigomba kudutegura uko azagaruka, kuko birasa bijya guhuza. Tugomba rero kwitegura, kuko Kristo agomba kugaruka kugira ngo asoze gahunda ye nagaruka kuri ino si. Kristo rero yagomba gupfira kiriya gihe, kuko Satani yashakaga guhindura agakiza, nawe ngo agahindure ntikagere ku bantu. Niyo mpamvu rero Kristo yemeye apfira kiriya gihe, kuko iyo atindaho gato, Satani Sekibi yari guhindura agakiza byose akabijyana mu mujyo wo kujyana abantu mu irimbukiro. Niyo mpamvu Kristo yemeye atabarira kiriya gihe. Gupfa rero kwa Kristo kwahinduye isezerano ry'ibihe, yaba mu ijuru no mu isi, nk'uko tubisoma mu Itangiriro 3:15. Wibuke Satani amaze gutuma Adamu na Eva batera Imana umugongo, Imana yarababwiye ati, ukoze ibyo nanjye nzaguteza umwana w'umuntu azagutsinda. Uwo nta wundi rero isezerano warishoje ni Kristo, ubwo yemera gupfa kugira ngo avane urufunzo. Wibuke Kristo mu Ivanjiri ya Mariya Magdalena, nk'uko mubwira, amaze gupfa akazuka, agabonekera Mariya Magdalena ashaka kunyura kuri ya majuru 7. Niba ubyibuka, Kristo yaravuze ngo burya banyica ntabwo bari bazi ibyo bakora. Niyo mpamvu yavuze ati, mubabarire, mubihorere, kuko ntabwo bazi ibyo bakora. Kuko yaravuze ngo bamuvanaga muri prison y'umubiri. Prison y'umubiri rero bamuvanyemo, ni ukuvuga ngo byatumye asohoza isezerano yari afitanye n'Imana, nubwo nawe yari Imana. Noneho aza hamwe n'Imana bamwe, nk'uko tubisoma muri Yohana 1:1. Jambo yahozeho, Jambo yari kumwe n'Imana, Jambo kandi yari Imana. Bahise rero bahuza, amaze gusubira mu ijuru, abasohoje rya sezerano ryo mu Itangiriro dusoma mu Itangiriro 3:15. Kristo rero yadupfiriye kugira ngo yake urufunguzo Satani, kuko iyo atindaho gato iby'agakiza byari kuba birangiye. Yaremera aritanga kugira ngo dukizwe, kuko iyo atindaho gato iby'agakiza byose, ibyo kuvuga ngo tuzabona ubugingo buhoraho, byari kuba birangiye, kuko kiriya gihe cyari cyo gihe
Imana yagennye byagombaga kubera ntiyagutindaho n'umunota n'uyu n'umwe. Iminsi y'Uwiteka rero iri kugenda yegereza kugaruka kwe, kandi hari ubuhanuzi buhuza ugupfa kwa Kristo apfa ava mu isi no kugaruka kwe. Ese uriteguye? Wakiriye agakiza kugira ngo umwitegure, kuko uko kubara byagenze apfa, niko n'iminsi yo kubara kugira ngo agaruke nayo igende yegereza. Kubw'ibyo ukaba ugomba gushaka agakiza kugira ngo ube muri Kristo, nawe abe muri wowe, naza azasange uri mu gakiza. Wibuke kandi uko yagiye ariko azagaruka. Uko tugenda twegereza iminsi y'Uwiteka, waba witegura ute? Bikubwiye iki? Ni iby'agaciro cyane. Kuki ari iby'agaciro cyane? Nuko ugomba kwitegura kugira ngo wakire Kristo, noneho nazagaruka asange nawe witeguye uri mu gakiza. Amahitamo nawe rero mbere y'uko uramuza, kuko Kristo ntabwo yapfuye gupfa gusa, ahubwo yapfuye kugira ngo wakire agakiza, noneho ya minsi ya nyuma igiye gusoza ukuri kugaragara noneho bizahuzwe, bizasange nawe uri mu gakiza. Kristo yashobora gupfa atinze imyaka 60, 70, 80 cyangwa 100, ariko yemeye kudutangira igitambo. Arapfa, apfa ku myaka 30 kugira ngo twakire agakiza, tugire ubugingo buhoraho, maze tuzandikwe mu gitabo cy'Uwiteka, igitabo cy'ubugingo buhoraho iteka ryose. Kristo rero yashobora kubaho igihe kirekire, ariko iyo abikora wari kuba warazimye, twari kuba twarazimye. Niyo mpamvu nkubwira nti fata umusaraba wawe uyu munsi ukurikire Kristo, ubeho kubwe kandi muri we. Murakoze rero abo twabanye, Imana ikomeze barinde. Shalom, shalom, toda raba, tov meyot.